nayo topic tugiye kuganira uyu munsi. Turavuga ku gusenga. Pastor yari amaze iminsi ibyumweru bibiri avuga gusenga, kandi yatubwiye amagambo menshi pe. Ndibaza ko twumvisha bari bahari, abari bafite amatwi yumva barumvishije. Icyo nanjye nkora ndongera ku byo yavuze kugira ngo dukomeze duhugurane kubyerekeye gusenga. Amen. Gusenga ni ku giti cyanjye ni ibintu nkunda cyane. Cyo gituma umubwiye ngo mvuge gusenga biranezeza kuko nibyo nkunda kurusha ibindi. Baza ko muri ibi byinshi byo nkunda cyane zo mu nzu y'Imana, gusenga kuza ku mwanya wa mbere. Impamvu nkunda gusenga, nasanze arimo byose bikubiye. Nasanze muri urugendo ruja mu ijuru byose bikubiye mu gusenga. Umuntu wasenze neza ashobora gusoma ijambo ry'Imana. Umuntu uje imbere y'Imana agatinda yasenga, byamworohera gusoma ijambo ry'Imana, kuko ndi gusenga amasaha 3 nta gice cyo muri Bibiliya kirakuzamo gushakaho cyanditse ugisoma. Kandi kenshi Imana ituganiriza mu ijambo ryayo. Ntabwo ushobora gusenga ngo areke kugira ijambo rikuzamo mu mutima ry'Imana. Rero umuntu wasenze neza ashobora no kumenya ijambo ry'Imana. Icya kabiri, umuntu wasenze neza ashobora gukunda abandi bantu. Impamvu ashobora gukunda abandi bantu nuko iyo uri imbere y'Imana cyane, Imana burya iyo ikunda abantu bose, Imana ishobora kuguha umutwaro w'undi muntu. Kubera umuntu wabaye imbere y'Imana cyane ntabwo yakwitindaho cyane. Agera agasengera amatorero, agasengera ibihugu, ushobora gusengera Paul, ushobora gusengera pastor, kubera iki? Kubera yuko mu imbere y'Imana. Rero umuntu wasenze yakunda abandi bantu. Umuntu rero wasenze kandi umuntu wasenze, umuririmbyi wasenze ashobora kugira amavuta y'Imana, cyangwa se umuntu ukoresha ibihimbano by'umwuka k'indirimbo. Iyo wasenze neza, bya bihimbano by'umwuka urimo gukoresha bishobora kuba bisiza amavuta y'Imana. Nta kindi gitandukanye indirimbo turirimba hano mu rusengero n'izo mu isi, nuko ziba zisiza amavuta y'Imana, nuko ziba zishinzwe kuzamura icyubahiro cy'Imana. Rero umuntu wasenze ashobora kugira amavuta y'Imana. Umuryango udasenga ni umuryango uba ari umuryango w'intege nke. Birashoboka ko wanacikamo. Hari umuntu w'umwongereza wavuze ngo umuryango usengera hamwe uguma hamwe. Umuryango usengera hamwe uguma hamwe. Itorero ridasenga ni itorero ry'intege nkeya, ariko itorero risenga ni itorero ry'imbaraga. Itorero ryubakiye kuri tekinoloji, ryubakiye kuri innovation, ryubakiye ku bintu by'abindi bisanzwe, ni itorero rero ryubatse ku rufatiro rudakomeye. Ariko itorero rikomeye riba ryubakiye ku gushaka Imana no gusenga. Umujene utazusenga Imana aba ari expose ku bigeragezo. Umujene, aba bajene bacu batarashaka, ubaye uri umujene utazi gushaka Imana z'ukuri, usenge uje mu bwiherero, aho bita muri secret place, aho uhurira n'Imana, ukaba uri umujene uri aho gusa, uba mu mafilime, uba mu bindi bintu gutyo, uzamenye ko ubuzima bwawe uri expose. Kandi igihe gishobora kugera, cyangwa igihe n'igihe ushobora kugwa mu bigeragezo. Amen. Gusenga ni ingenzi, ni ingirakamaro. Kandi ikindi kintu ujya nifuza mu buzima, abantu baba preachers online njya nkurikira banjye bari prefer nabazabwiriza gusenga, kubera yuko nasanze ari ibanga rikomeye. Ubundi gusenga no guhishura. Umuntu uzi gusenga neza ni umuntu uba warashuriwe akamenya principe z'ubuzima bwa Gikristo. Paulo yaravuze ngo mutere ikirenge mu cyanjye kuko nagiteye mu cya Kristo. Ubuzima bwa Kristo bwari bugizwe n'ikintu bita amasengesho. Ari umwigisha ni Bill Graham n'umusha avuga ngo Kristo nubwo yari afite ministry igihe gito cyane, imyaka 3 gukora akaba avuye mu isi, ngo ntabwo byamubujije
gufata icyo gihe gitoya ngo akagikuramo ikindi gihe kinini cyane cyo kubana n'Imana, cyo gusenga. Yari afite kuva mu isi mu myaka 3, ariko muri iyo myaka 3 yasipendize cyangwa yagize umwanya munini cyane ari imbere y'Imana asenga. Ubuzima rero bwa Kristo ni ubuzima bwari buranzwe n'amasengesho. Niwe rero tugomba kwigiraho, niwe cyitegererezo cy'abizera. Haleluya. Kristo niwe cyitegererezo cy'abizera. Abigishwa baramukurikiye cyane, baramwitegereza, bagiye kumubwira baravuga ngo utwigishe natwe gusenga. Tibamubwiye ngo utubwirije, kuko ijambo yararibabwiraga buri munsi, ariko basanze ikintu kimwe batarasobanukirwa, kwari gusenga. Impamvu basanze ko gusenga, haleluya, gusenga basanze ari ikintu cyiza, kubera babonye Yesu igihe amara imbere y'Imana ari kirekire cyane asenga nijoro, ariko yagera ku barwayi ngo akavuga ijambo rimwe gusa, akabwira umurwayi ngo genda urakize, ntasenga. Ariko hari akantu nibutse, hari umuntu wavuze ngo twebwe ubu ngubu Bibiliya avuga ngo nugira ngo kwizera kungana kabuto ka Sinapu, ngo uzabwira umusozi ngo baha mutabwe mu nyanja. Ngo ariko twebwe dusigaye dushaka kwizera kungana n'umusozi, kugira ngo tubwire akabazo kangana na Sinapu ngo vanga utabwe mu nyanja. Ibintu biri kontre. Kubera kutaba muri presence y'Imana, kubera kudasenga. Umuntu wasenze azagira icyo bita confidence, audacity, ubudahangara. Umuntu wasenze muzamutinye. Nubona umusore ukurusha gusenga, nushaka kuzijya umutinya, kuko mushobora kugera mu kibazo kimwe, mukagira perspective cyangwa uko mubona ibibazo gutandukanye. Nubona umusore cyangwa umugabo cyangwa umumama, nubwo iyo bari inshuti yawe, ukabona umuntu uzi gusenga, uzi gushaka amaso hino z'ukuri, apana bijye kubesha, agira private life y'amasengesho, uwo muntu nushaka uzamutinya. Haleluya. Kubera yuko isi ni kwikoze. Isi koze mu buryo uwasobanukiwe neza ibanga, wasobanukiwe neza uko isi ikora, akabisobanukirwa, amenya yuko isi nta bintu bizabipfa kwikora gutya, nta bintu bibaho muri azari ngo bipfe gushika gusa. No, hari ibintu bibera mu isi y'umwuka itarebeshwa y'amaso y'umubiri. Ibyo wabyumva iyo umaze kugira ishuri, iyo ushobora kwereka cyangwa ushobora kurota inzozi zikomeye, Imana ikakwereka ibibera muri isi y'umwuka tutajye tureba. Hashira iminsi ukabona birabaye, nibwo wakwemera ko intambara zikomeye turwana sizo turebesha aya maso y'umubiri. Intambara zikomeye turwana ni intambara ziri mu mwuka, aho umuntu adashobora gusobanurira ngo se bimeze bite. Nicyo gituma Pawulo yavuze ngo uhore muri maso, ngo mwambare intwaro zose z'Imana, kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ariko kuko abo turwana nabo si abambaye inyama n'umubiri n'amaraso, no, ntabwo ari abambaye inyama n'amaraso. Intambara z'umubiri ziroroshe, ari umuntu uje kurwanya umubiri utamushoboye guhunga ukaja mu kindi gihugu ukagira amahoro. Ariko intambara y'umwuka, my dear friend, intambara y'umwuka ntaho uzuyihungira. Ushobora kuva muri Afurika uyifite ukahungira i Burayi ikagusanga, ukaja muri Amerika ikagusanga, uzimuka. Haleluya. Bibiliya ngo nuko rero musenge ubudasiba, musenge ku manywa, musenge nijoro, musenge mu gitondo, musenge muzutse, musenge mwongere musenge. Umuntu azamenya gusenga gute? Umuntu azamenya gusenga arimo gusenga. Uwasenze ni uzawongera gusenga. Ariko utasenze tuwumenye gusenga. Usenga ni ugira inyota zo gusenga. Bene data, ndabakangura ko tugira inyota yo gusenga. Haleluya. Tugira inyota yo gushaka Imana z'ukuri. Niba tuzi ko dushikamye muri inzira yo kuja mu ijuru, niba tuzi ko nta gifite kudusubiza inyuma. Billy Graham yaravuze ngo biroroshe ko umupagani uba muzisi kurusha uko umukristo udasenga. Biroroshe pe ukamwizoga ukaja mu busambanyi ukagira kandi ukabigiramo amahoro. Ariko ubaye umukristo nyawe ugendera ku maprincipe y'ijambo ry'Imana, warangiza ukaba umukristo udasenga, uba uri mu bibazo bikomeye cyane. Kubera yuko iyo wabaye umukristo uba wadekaraye intambara na Satani.
wabwiye Satani ati rero ndahagurutse kurwanya, warangiza ukibagirwa intwaro zawe. Hari umwigisha nkunda witwa ngo ni Williams, Duncan Williams, yaravuze ngo igihe uzumara udasenga ngo icyo gihe uba wagihandurira cyangwa wagihaye Satani cy'ubuzima bwawe. Igihe umara utazufata ibihe ngo wiherere usenga Imana, ngo icyo gihe uba wagifashe ukagishyira mu maboko ya Satani, ukabibwira ati sasa ngo sindi tayari ungeze uko ushaka. Ariko igihe cyawe ugomba gusenga. Haleluya. Gusenga ni iby'ingenzi muri urugendo ruja mu ijuru. Haleluya. Ibyo kuri hari igihe ntekereza nkavuga dushobora kuba tutazi itorero tubamo uko ryitwa ngo ni power of prayer. Wakubaza ngo ese sengera muri power of prayer, none si izo mbaraga z'amasengesho ziriye? Nuko twitwa nuko pastor n'iryo shirwa yagize ishirwa y'impamvu twitwe imbaraga z'amasengesho. Ariko iyo wirebye ubona ugira imbaraga z'amasengesho zingana gute mu buzima bwawe, ugiye ukikontorora neza, wasanga ugira imbaraga zo gusenga zingana gute. Ko ibintu byose muri ubu buzima haleluya, gusenga konyine, uku gusenga tuza tuvuga niko kujya gukingura ijuru. Muri rindi yaravuze ngo amasengesho y'abera ngo akuraho imisozi, akuraho ibihome, agasenya ibihome. Haleluya. Kandi amasengesho niyo azakinga ikuzimu. Niba ufite ikuzimu kwabo kingukiye mu buzima, niba ufite ikibazo cyakunaniye mu buzima, uzasenga Imana. Kuko gusenga habamo imbaraga zindi zidasanzwe isi ya none ndashobora gusobanukira. Ariko birasaba ngo wowe wenyine ubanze testing, ubigerageze. Tuwomenya gusenga akamaro kabyo utarabikora. Nigeze rimwe nibutsa ko kantu kiba muri centre, icyo gihe ndibaza ko nari mfite ibibazo byinshi. Ndavuga nti Imana none ongeye gusenga, nta kindi nari mfite, nta kazi nari mfite, nirirwagaho nkararaho, ndavuga ngiye gusenga. Naho nigiye gusenga, none ngasenga ku manywa, ngasenga nimugoroba, ngasenga mu gitondo, kujya nyine birivuga ngo gusenga. Aho tubana kowe tujureka gusenga kubera buri kandi. None umwana umwe w'Umuganda nicyo nagiye kuvuga, arambwira ngo yari umwana muto kandi utanakijijwe pe, arambwira ati yari afite ikibazo, bari bagiye kumusubizayo fete byari byararangiye. Arambwira ati kiba mu rugo iwacu tante wanjye yarasengaga cyane kandi akatwigisha gusenga, ariko ngewe sinzi gusenga, ariko wowe nze gusenga kandi ndabyizeye. Wumva umwana udakijijwe gutyo uraho usanzwe, none ndagusabye nizoza numva uri gusenga, zoza nkingura buke nijire pfukame iruhande rwawe, tukavugisha uvuga usamana wibuke uyu mwana. Ngewe ubona ko nta byifuzo zo ndamenyere kwikora, ndabwitsoke ubwo bizokubera nk'uko wizeye. Umwana n'abandi gusenga haba ari mu gicuka agiye kuja ku ishuri, kuko yari yaratangiye kwigira muri Azizi ka saa 12 n'abatangiye gusenga cyangwa saa 11 kumva arakinguye akaza agapfukama aho kavuga Mana uyu mwana uzamufasha. Ni mugoroba yumva gusenga agahita kaza, ariko paramara umuntu utagira ibintu by'Imana atarigamwa. None cyanangaje ni kimwe, navuye muri aho hantu ndaza ngeze hano mbona telefone y'umuntu, arambwira ngo hari umuntu wamubwiye ngo ni njyewe ngo namuhesheje impapuro. Ndabwira ambwira uwo mwana ngo uwo mwana aravuga ati sinarizi n'amakuru ye na telefone narentaye, ngo none wo kabyara ngo natwe mudusengere. Haleluya. Amasengesho n'ukuri kibiza bivuga ngo uri umuntu udasanzwe kugira ngo Imana yumve gusenga kwawe. No. Ntabwo bisaba ngo uri apotre Gitwaza cyangwa abandi kugira ngo Imana yumve kandi isubize gusenga kwawe. Birasaba gusa ko umutima wawe ushyira kuri line ukavuga ngo ngiye gushaka mu maso y'Imana. N'ukuri pe Imana ije gukoresha Dawidi, nta wari waramuhanuriye ko azaba umwana. Uzi uko byagenze? Imana yaramwitegereje gusa ibona afite umutima wo gukunda intama, ibona biyumashamba, arwana n'intare, arwana n'amadubu, ariko akunda intama ze, akumva yanazipfira. Imana iramureba, nta wari warigeze ni wawe tibari bamuzi. Nshatse kuvuga ko nawe wasenze, Imana ikabona umutima ukurimo, ishobora kugukoresha ibintu bitangaje. Amen. Dawudi Yesaya agiye
kubasiga amavuta, anyuza amaso muri bakuru be bose akabashima, ariko Imana bose irabagana, kuko Imana ntabwo izireba nk'abantu. Haleluya! Ntabwo yaravuze ngo nagize isumba zose ubuturo bwanjye, Uwiteka ngo ari iburyo bwanjye, kuko ngo ari unashyize Uwiteka imbere yanjye, kuko ngo ari iburyo bwanjye, sinzanyeganyeza. Nagize Uwiteka ubuhungiro, namushize imbere, ari iburyo bwanjye, nta kintu na kimwe kizanyeganyeza. Aravuga ngo kandi ngo uba mu bwisho bw'isumba zose, ngo azahama mu gicucu cy'isumba zose, ngo nabwo Uwiteka ngo ni wowe buhungiro bwanjye. Haleluya! Kubera iki dusenga? Why kubera iki dusenga? Imana mu bumana bwayo n'imbaraga zayo, Imana ntishobora gusubiza amasengesho utasenze. Hari umuntu wavuze yitwa John Wesley, yaravuze ngo birasa nkaho kugira ngo Imana isubize hagomba kuba hari umuntu wasenze, kugira ngo Imana ikore ikintu muri iyi si, kuko buriya ngo nuguha Imana uburenganzira kwintafiyaringa mu bintu zo mu isi. Bigomba kuba ko hari umuntu wafashe umwanya akavuga ngo haleluya, kugira ngo Imana ikore isaba ko hari umuntu wagiye imbere yayo agasenga. Nicyo gituma yavuze, mwumva ukuntu yavuze muri Yesaya 62 no kuri 6, haravuga ngo yewe Yerusalemu shize abarinzi ku nkike zawe, tibazaceceka ku manywa na nijoro, yemwe abibutsa Uwiteka. Uko n'Uwiteka bivuze, mukuza kumeze ku mwibutse, ngo ntimugatuze, kandi ngo ntimukamuhweme, kugeza ngo ubwo azakomeza i Yerusalemu, ngo akahindura ishimwe mu mahanga. Hari igihe Imana yavuga ngo igacisha amaso mu Bisiraheli, igasanga nta muntu n'umwe uri maso uri gusenga, ikavuga ngo yaba hari umuntu umwe gusa nari kubakiza, ariko mwese ndabarebye mukomeze muri mu bunyage. Nta muntu n'umwe wafashe wumvishije ko ashatse mu maso y'Imana, uwo nguwo mugendereho. Imana yagenderaga ku muntu umwe muri Isiraheli igakiza igihugu. Umuntu yasanze gusa ari maso. Twihute kubera ko dufite iminota mike. Imana buriya iratwegereye kuko hari John Hagee yaravuze ngo Imana itwegereye kuko urabona ngo next breath, uko guhumeka kwa kabiri, uko muri ko Imana itwegereye. God is close to you as your next breath. Nukuvuga ngo uko uhumeka nuko Imana itwegereye, ibishaka ngo nayo tuyegere cyane. Haleluya! Umukristo ashobora kubona kure cyane ari ku mavi. Umukristo ashobora kubona ibizaza ari ku mavi kurusha uko yabibona ahagaze. Uhagaze upfukamye yobona kure kurusha wowe uhagaze, kandi upfukamye ashobora kwihuta kugira umuvuduko mu migambi kurusha wowe ubikoresha ubwenge busanzwe. Kuko Bibiliya iravuga ngo ibiri mu isi n'iby'Uwiteka pe, ibiri mu isi ibyuzuye isi n'iby'Uwiteka. Biravuga ngo nzambiha uwo nshatse, Imana izibigabira uwo ushatse. Twihute, navuze ibintu, hari ibintu tugiye kureba impamvu tugomba gusenga. Wenda abandi bashobora kwandika ikintu cya mbere kubera iki dusenga. Tuzaza twiga ijambo ry'Imana, twandike kugira cyangwa nyine tugire reference kugira ngo nurisubiramo urimenye. Biravuga ngo mu ijambo ry'Imana bakarikomeza ngo bazahwana n'abanyabwenge, n'umunyabwenge wo watsinzuye kuruta. Kubera iki dusenga? Icya mbere kubera ko Imana yumva amasengesho. Icyo ni icya mbere. Iyo Imana ije kubitumva amasengesho nta mpamvu yari gutuma dusenga, ariko dusenga kubera yuko Imana yumva amasengesho. Haleluya! Yohana wa mbere 5:14 haravuga ngo kandi iki nicyo kidutera gutinyuka imbere ye, nuko atwumva iyo dusabye ikintu nk'uko ashaka. Kuri 15 haravuga ngo kandi ubwo tuzi ko yumva icyo dusabye cyose, tuzi nuko duhawe ibyo tumusabye byose. Amen. Imana izayumva gusenga. Iyo ni impamvu ikomeye ya mbere ushobora guhagararaho ukavuga ngo Mana, ntisemo kuza imbere yawe kubera yuko nzi neza yuko uzawumva gusenga. Iyo ni impamvu nyamukuru simusiga. Iyo niyo wakubakiraho ukavuga ngo Mana, maze iminsi mbakorera, ariko kunibutse ko watubwirije umunsi yatubwiye ngo uzawumva gusenga. Mana, nicyo gitumye ingarutse. Impamvu ikomeye yo kuja imbere y'Imana. Haleluya! Abaheburayo 10:6 haravuga ngo ariko utizera
ntibishoboka yuko yayinezeza, kuko uwegera Imana akwiriye kwizera yuko iriho kandi ikagororera abayishaka bose. Abayishaka irabagororera. Zaburi 65 no kuri 3 haravuga ngo ni wowe wumva ibyo usabwa, ngo abantu bose bazaza aho uri. Kuri Daniel 10 no kuri 12 haravuga ngo ahera ko arambwira ati witinya Daniel, kuko uhereye ku munsi watangiriyeho gushishikarira gusobanukirwa no kwicisha bugufi imbere y'Imana yawe, amagambo yawe yarumviswe kandi niyo anza. Imana wa munsi watangiye gusa gushishikara ushaka amaso y'Imana, amagambo yawe yageze imbere y'Imana, marayika arambwira ngo nicyo gituma uyu munsi. Haleluya. Yesu yaravuze ngo kugeza ubu none ntacyo mwasabye mu izina ryanjye, ariho ngo musabe muzahabwa, ngo umunezero wanyu ube wuzuye. Yesu abwira abigishwa ndabareba nkabona ntacyo murasaba, ariko musabe muzahabwa kugira ngo umunezero wanyu ube wuzuye. Twihute. Cya kabiri, kubera iki dusenga? Amasengesho atuma umuntu akora kuri Yesu, atuma umuntu akora ku Mana. Iyo wasenze neza uzi ukora ku Mana. Bibiri iravuga muri Mariko 5 no kuri 28 haravuga ngo kuko yari yibwiye ati ninkora imyenda ye gusa, ninkora imyenda ye gusa ndakira. Umugore yari yibwiye gusa ngo ndanyura aho nyuze hose kore kuri Yesu gusa, titaye kuri Rwanda nyamwinshi, titaye ku bamvu, ndanyura ahantu nyeregete mu bantu, kore kuri Yesu kandi nimukoraho ndakira. Icyabaye araza ngo anyura mu bantu akora kuri Yesu, akore kuri Yesu, arakicaho cye ngo arakira. Yesu ngo arahindukira abaza abantu ngo ese ninde unkozeho, ngo baramureba ngo ese byagenze gute, kurabaza ngo ese ninde ugukozeho muri iyi gurupe y'abantu. Yesu arababwira ngo hari umuntu ukozeho, mwebwe ko muramziga toke kure, ko muramziga wakoze warahari. Yesu ngo araranganyemo amaso ageze cyangwa abona umugore uri kujugu, kuko yarazi neza yuko yakoze kuri Yesu. Haleluya. Haleluya. Mureke tugire gusenga ukora kuri Yesu, twegere Imana, tuze mu nzu y'Imana dufite imitima ishaka kuyikoraho, nico gihe ibyacu bizahinduka. Haleluya, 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 haleluya. Reka dukomeze. Kimwe na Zakayo nawe yibwiye ko niyurira agasumba abandi mu kwizera kwiwe ari bubone Yesu. Aravuga ngo ndi mugufi ndabyemera, hari ndakora ikintu kidasanzwe, sumbe abandi bantu bose mbe muremure ngeriya mu birere mbone Yesu. Agize gutya Yesu ngo anyuze abona Zakayo, aboneza arambwira Zakayo nakubonye, manuka uyu munsi ndubushiti wawe mu wawe mu nzu bien, kuko wakoze ikintu. Buriya Imana ntizireba outside, izireba motivation y'ibintu dukora mu mutima. Imana ntizireba nk'abantu, ireba nk'ubumana nyine. Abandi bose barakareba ati dore kagatipe kajya za rosika kuri ibi dore kagatipe ko muri belasting kuri ibiti. Ariko yari yibwiriya iwe yaravuze eba mureke Yesu anyura ndamubona tu, kuko ubugufi bwanjye fizike yanjye ntenyemera kumubona turi ibiti. Haleluya. Yari yavuze ati fizike ntenyemerera kubona Yesu. Ariko imisoro y'abantu yamukoresha uko akifaranga agasoresha tu. Haleluya. Birasaba ko tugira ubuzima bw'amasengesho bukora kuri Yesu, ufite intego zifatika bwo gukora kuri Yesu. Dukomeze gusenga bikiza indwara. Cya gatatu, ndageza na 40 mu mbabarira ndihuta, kuko umwanya wanjye kandi ibyo nateguye zararanga murambabarira. Haravuga ngo amasengesho akiza indwara. Biravuga ngo ese muri mwebwe hari ubabaye nasenge. Ese urababaye wowe mu buzima bwawe usenga Imana. Iyo ni ibanga rikomeye. Niba wumva ubabaye, niba wumva hari icyago cyane, niba wumva ubuzima butagenda, ufite uburenganzira. Yesu yaravuze wanditse hano muri ni muri Yakobo 5. Yakobo ni wazanze muri 5 no 13. Aravuga ngo mbese muri mwe hariho ubabaye nasenge, hariho unezerewe naririmbe. Ubabaye ntakaririmbe kandi ubabaye ntakaje kubibwira bene wabo, ubabaye ntagende yiganyira, ntagende ahamagara, ubabaye ntagira ibindi bintu byinshi, agende gusa asenga Imana.
That is the word of God. Iryo ni ijambo ry'Imana. Niba ubabaye ndakwingingira gusenga. Twihute wenda tuvuga ikindi kimwe turangiza. Hari ijambo rindi amasengesho azagize indwara. Mu bami haranditse ngo muri iyo minsi Hezekiya ararwara yenda bukeye umuhanuzi Yesaya mwene Amose aramusanga aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo tegeka iby'inzu yawe kuko utazakira ahubwo ugiye gutanga. Mwumve ijambo, mwumve decision Hezekiya yakoze amaze kubwirwa yuko agiye gupfa. Ngo noneho Hezekiya yerekera ivure atakambira Uwiteka ati donc ahindura ubuzima bwe uko yaryamagara arihindura atangira gutakambira Imana ngo Yesaya ataragera ko aramubwira ngo ugende ubwire Hezekiya mutago gipfuye numvishije gusenga kwawe. Haleluya. Reka turangirize kuri kimwe. Turangirize kuri kucyakane aravuga ngo kubera iki dusenga. Amasengesho akura mu byago kandi ashobora no gusinzira urupfu. Icyo ni ikintu natekereje ijambo ry'Imana. Amasengesho akura mu byago kandi ashobora no gusibya urupfu. Satani azahigabana ashaka kubiki. Amasengesho y'ukuri ashobora gusibya gupfa k'umuntu. Hari biranditse muri muntu byakozwe n'Intumwa 12 haravuga ngo nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. 18 haravuga ngo marayika aramubwira ati kenyera. Ubwo nasimbuye ngo marayika araza nijoro ahari aramubwira ati kenyera kandi ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo arongera aramubwira ati wifubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira ariko tiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Uko bari bamusohoye kera yavuye mu nzu y'imbohe kubera amasengesho y'abandi yabera bamusengeye bitorero. Haleluya. Yari ari gupfa. Amasengesho asiza urupfu kwa Petero. Haleluya. Sinvuga byinshi, ni byinshi naratekereje byinshi ariko amasengesho yasibije urupfu rw'Abayahudi igihe Hamani yari yabagurishije baribwira bati sasa abishushane mu gihe bababwiye ngo itegeko ry'umwami ryagenda. Asomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo barumirwa kuba umuntu aragurishije ubwoko bwose kubera umuntu umwe ngo barumirwa bavuga ati ibi bintu ni ibitangara tugiye gushira kubera Mordekai. Biravuga ngo Mordekai yambara ibintu aja ku marembo y'umwami abwira Esiteri ati sasa urugamba rwabaye. Haleluya. Nukuri niba hari ibintu uri kunyuramo bikugora uyu munsi umenye ko dufite ikindi kintu gikomeye abisi batazi ari cyo gusenga. Ibanga rikomeye buriya gusenga niyo ntwaro ya mbere, niyo ntwaro kirimbuzi umuntu azakoresha ibindi byose byanze Imana igatabara. Haleluya. Ndahanurira rero ubuzima bwawe niba hari ikintu cyari kikugoye uyu munsi kikuva imbere mu izina rya Yesu. Ndahanurira ubuzima bwawe niba hari umusozi wasaga n'uwakunaniye ndabuhanuriye Imana ikugenzereze. Imana ikwibuka. Niba hari intambara wari urimo wumva gucitse intege udafite imbere n'inyuma uyu munsi Imana ikwibuke kandi gukize igutabara. Niba wari ucitse intege ufite ubwoba, niba wumvaga isi yahindutse ukundi, Imana yo mu ijuru dukorera igutabara uyu munsi. Niba wari wari wihebye, niba wabonaga atanzira, hari abantu bazaba bakabona atanzira akareba ibintu zose akabona atanzira. Ana ngo yarasenze araruha bakazanyeganyeza gusimira. Umutambyi arakubwira ngo ugende icyo wasabye Imana ikiguha. Maguruke dusenge. Mana turagushima yuko uri izina ryawe rihabwa icyubahiro ubugingo budashira. Nta yindi Mana ibiriho kandi yabayeho. Ni wowe ugira inzira ibihumbi, ni wowe uza wibuka kandi uzumva gusenga k'ubwoko bwawe, ni wowe uzugirira imbabazi abana bawe. Mana uyu munsi turimo kwiga gusenga, ni ukuri gusenga kwacu ureke kukugereho umwana ibyifuzo z'ubwoko bwawe. Mana umuntu wasenze wese biravuga mu masengesho azakuraho imisozi, agakuraho ibihome, agasenya ibibazo, agakizira. Abana bawe dusenga Mana
Salomo yarasezera avuga ngo amasengesho azerekera kuri iyi nzu uzayumve kandi uzakore mwana. Niwumva amasengesho azamutse muri iyi nzu uzumve kandi ngo ukore, uzumve kandi ukore Yesu. Iyi nzu uzajya uyerekezaho amaso yawe, ndetse ko n'umunyamahanga uzumva gusa ibitangaza wakoreye ubwoko bwawe akazanwa no kubireba gusa. Uzumve ibibazo bye n'ibyifuzo bye ngo bimukirize, kandi ngo nukinga ijuru abasenga nibaza imbere yawe uzarekingure Mana. Twasobanukiwe yuko nta yindi nzira muri iyi si, nta kintu na kimwe ab'isi byagaragaye ko ntacyo bashoboye. Ubu nyine isi iby'isi iri gucamo bigaragara ko ibisubizo byose biva mu ijuru ku Mana. Abana bawe turi imbere yawe Mana. Umuntu wese waje hano ureke ajane igisubizo cye gihwanye n'uko kwizera kwe kungana. Shimwe n'icyubahiro byawe none n'ibihe bidashira mu izina rya Kristo Yesu, amen.